Urashaka kugabanya ubunini ukoresheje uburyo bwiza butagira ingaruka? Urashaka se kubaho utagira indwara zikwataka iteka ugahorana ubuzima buzira umuze? Wari uzi se ko hari ibimera Imana yashyize ku isi ngo byunganire mu kukuvura indwara waba ufite? Sobanukirwa ibijyanye n'imirire myiza, massage na reflexology, maze nizo waba urwaye urebe ngo zirahunga ziruka. Gana ikigo Rengera Ubuzima wivurisha ibimera, ni ku Kinamba cya mbere uturutse Nyabugogo mu nyubako yo kwa Ganderari iruhande rwa station Kobile. Ukaba ushobora guhamagara kuri Rengera Ubuzima ubagisha inama ukuri nimero ngiye kukubwira 0788 0839. Magara araseseka ntayorwa kandi kwirinda biruta kwivuza. Mwongeye kwirirwa abakurikiye Isango Star umugoroba mwiza kuri mwe mwese turi kumwe muri aka kanya n'umwanya w'ikiganiro umutima w'urugo. Jewe rero ubasuzanya Regine akareka umutima bahaye kaze muri iki kiganiro. By'umwihariko rero uyu munsi tukaba tugiye kuganira n'inzobere mu bijyanye n'indwara zikunda gufata abuzima bw'imyororokere ku bagore ndetse no ku bagabo, indwara zikunze kwitwa infection urinaire ariko zikaba zikubiyemo amoko atandukanye. Izi ndwara rero zikaba zikunda kwibasira abashakanye ndetse kikaba ikibazo iyo umugore atwite, ariko noneho zikaba zifite ingaruka zikomeye cyane ku buzima bw'abashakanye kuko umugore wazigize yenda niyo aba ari umukobwa zikamubaho akarande, ikibirangira ashobora no guhura n'izindi ngorane nko kutabyara cyangwa se kugira ibibyimba muri nyababyeyi. Bahaye ikaze bakunzi bacu. Ku bagabo rero naho ingaruka kuri infection urinaire zikaba nyinshi. Ni byiza rero yuko ukurikira ikiganiro. Turi kumwe n'abaganga baturutse muri Rengera Ubuzima baraza kudufasha, ariko kandi turi kumwe n'umunyamakuru nyine mugenzi wanjye Innocent. Wiriwe neza? Amakuru. Uyu rero akaba ari Innocent muramumaze kumumenyera, aradufasha mu kiganiro umutima w'urugo mu rwego rwo kwimenyereza n'umwuga. Ariko noneho Innocent ngo haye ikaze. By'umwihariko indwara za infection urinaire ni indwara zikunda gufata abari abategarugori ndetse n'abagabo zitabasize, ariko ngo zikagira ingaruka ku buzima bw'imyororokere cyane kubera ko ni naho zifata indwara. Izi ndwara rero ngo zikaba zinandura mu buryo butandukanye, harimo no kujya kwihagarika kuri toilette cyangwa se kwihagarika ahantu hari umwanda ugakurizamo kurwara izo ndwara. Icyo kintu wari ukizi se? Icyo kintu ntabwo nari nyizi, ariko amahirwe nuko dufite abaganga bo muri Rengera Ubuzima. Ibyo byose barabidusobanurira mu kiganiro, nuko ko baradusobanurira byinshi kujyanye n'iyo ndwara n'uburyo dushobora kuyirinda. Ariko noneho by'umwihariko tunamenye kurinda abana bacu. Hariho ukuntu abantu bakunda kumesa imyenda y'imbere ntibayanike ku zuba, ugasanga irangiriye aho ngaho urameshe uranitse mu nzu, ntumenye yuko infection urinaire zidashobora kwicwa no kumesa gusa, ahubwo zikeneye n'izuba cyangwa se ipasi kugira ngo zishye. Ariko ntago ari byo gusa, hari n'abantu bakunda gusangira amatoje cyangwa se eswime, ibikoresho by'isuku. Ugasanga niba nihanaguje eswime nawe urayihanaguje. Niba afite infection urinaire ku mudamu n'undi mugore mugenzi wanjye akayihanaguza nawe biramufata. Hanyuma ugasanga abantu barakoresha toilette ariko ntibakunda kuyoza n'isabune n'indi miti ikoresha ikenewe kugira ngo ubashe koza ikintu gike, hanyuma ukagira ngo birakeye kandi noneho ahubwo urimo urakimira umwanda, noneho bigatuma ugiye kwihagarika cyangwa se ugiye kwituma ugasanga bya bindi ya myanda imutarukiyeho, ahuye n'ingorane zo gukubitana na bwa burwayi bwa infection urinaire. Bahaye ikaze muri iki kiganiro. Izi ndwara twibuke ko zijyanirana n'icyo mwita mwebwe trichomonaze cyangwa se inzoka za trichomonaze zo mu bwoko bwa trichomonaze ndetse n'izindi. Bahaye ikaze. Turaza kuba turi kumwe na Rengera Ubuzima. Rengera Ubuzima ushobora kuza kubahamagara kuri telefone yabo igendanwa 0788 39 08 39. Ndayisubiramo, nimero yo kuri Rengera Ubuzima ni 0788 39 08 hanyuma ukabahamagara. Ushobora kubagisha inama ari ku manywa, ushobora gukenera umuti runaka ari ku manywa, ushobora gukenera ibiryo runaka bishobora kugufasha kugira ngo byubake umubiri wawe, birinde indwara, bisenye izo ufite, hanyuma bigusubiza ubuzima. Ni wowe wamenya kubahamagara. Ni 0788 39
0839. Urashaka kugabanya ubunini ukoresheje uburyo bwiza butagira ingaruka? Urashaka se kubaho utagira indwara zikwataka iteka ugahorana ubuzima buzira umuze? Wari uzi se ko hari ibimera Imana yashyize ku isi ngo byunganire mu kukuvura indwara waba ufite? Sobanukirwa ibijyanye n'imirire myiza, massage na reflexology, maze n'izo waba urwaye urebe ngo zirahunga ziruka. Gana ikigo Rengera Ubuzima wivurisha ibimera, ni ku Kinamba cya mbere uturutse Nyabugogo mu nyubako yo kwa Ganderari iruhande rwa station Kobile. Turacyari kumwe rero bakunzi bacu nkuko nabibabwiraga, tukaba turi mu kiganiro Mutima w'Urugo, tukaba tuganira kuri infection urinaire. Byihuse rero reka duikaze abaganga bacu babashe kuduha mbese ibisobanuro byimbitse, ese iyi ndwara ifata ite, izite, biterwa n'iki, hanyuma noneho turaza nyuma kureba uko wanayirinda. Muganga niyo nkuru ngo haikaze mu kiganiro Mutima w'Urugo, ndetse na muganga Jama David. Hanyuma twihuse nagira ngo dufashe gusobanukirwa iyi ndwara ifata ite, infection urinaire ifata ite, izite mu mubiri w'umuntu, hanyuma noneho tuze no kumenya nyuma yo kuyirwara ni izihe ngaruka igira ku mubiri. Urakoze cyane. Reka ntangire nsuhuza abaduteze amatwi ndetse n'abadukurikira, mbabwira ko ikaze muri iki kiganiro kandi mugezweho na Rengera Ubuzima wivurisha ibimera. Nkuko baje kubivuga, dukora Kinamba cya mbere kuri station Kobile hano ku nyubako ya Ganderari. Kumbaje rero ati ese infection urinaire ni indwara ki kandi ifata iti? Infection urinaire ni indwara ikunze gufata abantu abari bose ingeri zose zitandukanye, haba umugabo, umugore ndetse n'umwana mutoya ishobora kumufata. Iyi infection urinaire ishobora gufata cyane bavuga ko yibasira abadamu, abari n'abategarugori. Ikibasira nanone abana batoya, dore ko akenshi ikunze gufata abantu ari biturutse ku myanda ndetse no kutirinda isuku nke. Ibyo nibyo bituma infection urinaire ziza. Tuvuga ngo ni indwara iterwa n'agakoko kamwe bita infection. Iyo infection rero ni agakoko, ako gakoko kaba gaturutse ku mwanda cyangwa se ku isuku nkeya. Icyo gihe gashobora kwinjira kakandurira muri icyo bita wenda voie urinaire cyangwa se gashobora guca mu nzira z'inkari, gashobora gufata impyiko, gashobora gufata uruhago, aho hose gashobora kwinjira. Akenshi gashobora no guturuka ku myanda yo mu mara, icyo bita infection, ariko yaturutse infection intestinalis, niko navuga wenda infection yaturutse mu mara. Iyo nayo ishobora gutera icyo twakwita infection urinaire, kubera ko akenshi iyo amara yawe yamaze kuba affecté cyangwa se yamaze kwandura, izo ndwara zo mu mara zituma kwihagarika k'umuntu cyangwa se kwituma nabwo bidakunda, kubera ko amara yamaze kuba affecté cyangwa se yamaze kuba gufatwa n'uburwayi butandukanye. Urakoze cyane. Ngira ngo nari ndimo ndeba abakunzi bacu batwandikiye, hari umukunzi wacu wavuze ate ko iyi ndwara ni gute ifata umuntu ikanga gukira ikamubaho akarande. Twigeze kuvuga ku ngaruka zishobora kuba mu mubiri w'umuntu igihe afite infection urinaire. Nagira ngo bikomozeho, ese ni ibiki bishobora kungaragariza ko mfite iyi ndwara, ni ibihe bimenyetso nzagaragaza, hanyuma ingaruka zizahinduka mu mubiri wanjye zizaba izihe? Umuntu ufite infection urinaire cyangwa se abashakashatsi bakunze kuyita ngo ni cystite. Cystite ni indwara ifata umuyoboro w'inkari. Iyo wihagarika rero, ikimenyetso cya mbere kigaragaza ko ufite ikibazo cya infection urinaire nuko uzihagarika inkari zikakurya cyane. Icyo ni icya mbere. Ubundi kwihagarika buri kanya kandi bibabaza, ushobora kwihagarika ukabona harimo ibara ritukura, ushobora kwihagarika udukari dukeya kandi natwo turyana. Udukari twa nyuma abadamu barabizi cyangwa se abakobwa, iyo bihagarika udukari twa nyuma dukeya tuza turaryana, kumva dusa naho duturutse mu bwonko. Icyo ni ikimenyetso kimwe. Umugore ushobora kubona ibintu bidasanzwe biza, ushobora kuribwa mu kiziba cy'inda kenshi, ushobora kugira umuriro mwinshi mu kiziba cy'inda, ushobora gucika umugongo, ushobora nanone kumva hari wenda nk'abana batoya, abana bakiri batoya ashobora kumva aryoherera mu myanya ndangagitsina
hari n'umugore nawe cyangwa se umugabo yihagarika, ariko nyuma yo kwihagarika akabona ururenda ruza adasobanukiwe ngo ni ururenda ki. Abenshi baravuga ati ni amasoro, ndihagarika hanyuma hakaza amasoro. No, ntabwo ari byo, ahubwo ni infection urinaire ziba zamaze kukwataka. Noneho biriya ni ibimenyetso biranga ko ushobora kuba warwaye iyo infection urinaire. Arakoze cyane, ngira ngo kudukurikiye ashobora gutekereza nawe akavuga ati se jewe infection urinaire niba nyifite merewe nte, ese uko niyumva byaba ari infection urinaire cyangwa ntabwo ariyo. Nagira ngo wigeze utangira ikiganiro wavuze ko iyi ndwara isa naho yigiriza nkana ku bagore, ariko noneho utubwiye ko ifata n'abagabo. Ese umudamu tuzi ko iyi ndwara ikubitana nuko iyo itavuwe neza bamwe barayirwara ntibanayivuze kubera gutinya kujya kwa muganga, avuga ati bazatekereza ko wenda narebye uko nigenza nanyuze ku ruhande cyangwa se nakubaganye, hanyuma bikamviramo kurwara iyi ndwara, akabatekereza ati ni imitezi cyangwa ikindi. Ariko noneho ndi kwibaza ku mubiri w'umugore za ngaruka zibiziye. Ngira ngo turi kumwe na Innocent ndabona nawe ashaka kugira icyo abikubazaho. Haba ikintu cyitwa ibibyimba muri nyababyeyi ndetse n'izindi ndwara. Innocent sinzi niba nawe ariko ubitekereza kugira ngo nawe abisobanure neza. Gusa wenda umuntu yamubaza ibibazo byinshi, ahubwo njye mfite amatsiko kuri iyo ndwara. Ku muntu wayirwaye ashobora kuyivuza agakira. Ese niba yayirwaye umuntu yayirinda 100% mu rugo ku buryo ashobora kwirwanya neza ntiyatakwe n'iyo ndwara, cyangwa hari agakoko buri muntu aba afite nubwo wenda akaba katarakura ariko buri muntu aba agafite? Ngira mu musobanuro. Urakoze cyane. Ntabwo umuntu wese aba afite ako gakoko k'iyo ndwara, ahubwo biva hanze. Bavuga ko ari indwara iterwa n'agakoko gaturuka hanze kakaza kakaba kakwataka. Gashobora guturuka ku navuze ngo isuku nkeya. Ushobora gukoresha esume y'undi yakoresheje agafite akayikwanduza. Ushobora gukoresha toilette, zino toilette publique abantu bakoresha siège bakicara, ariko wahaguruka ukagacura kagakoko. Ushobora guhura n'umuntu avuye wenda kuri toilette atikoreye isuku, ukamuha ikiganza umusuhuza ugacura kagakoko. Ushobora gukoresha ibyo kurya bidatunganijwe neza ugacura kagakoko. Ushobora gukaraba amazi adafite isuku ukagatwara. Umwana ashobora kwicara ahantu hatasukuye, abana wenda batoya bakinda gukambakamba agacura ako gakoko. Urakoze cyane. Yaravuze ku kintu cyane kuba yakira cyangwa idakira. Iyo ndwara irakira iyo wayivuje, ariko nanone ubushakashatsi bugaragaza ko ni byiza kuyirinda kuruta kuyivuza. Avuga ngo aho kugira ngo uzayirware yirinde mbere yuko uyirwara. Hanyuma noneho uti iravurwa igakira. Ku mudamu watinye kujya kuyivuza cyangwa se wayivuje nabi, cyangwa se wayivuje akongera akayandura cyane ko niba umwanda uperesiste n'ubundi arakomezanya nayo. Indwara zimufata zibiziye. Ukomoze kuri nyababyeyi, cyane ko nyababyeyi tuzi ko niyo ifite akamaro kanini mu kubyara, kororoka kwa muntu, kubera ko umugore azatwita, azabyara n'ibindi. Yarakoze cyane. Uzi ko ubushize twavuze ku kijyanye n'amara, tuvuga ko amara aba arimo inzoka zitandukanye, tuvuga nka amibe, tuvuga buryo igenda igakora kuri nyababyeyi, noneho umuntu akazagira udusebe duto tuzabyara ibibyimba cyangwa se bimwe bita myome. Iyo umuntu yamaze rero kurwara kari akabyimba byatewe na infection cyangwa se byatewe n'inzoka yakomoyeho, igasanga rero hafite na infection urinaire, biba grave, birabyimba cyane ku buryo umugore cyangwa se umukobwa nawe arakirwara. Abadamu cyangwa abakobwa bashobora kurwara ibyo bibyimba bitewe na infection urinaire. Kubera ko ziba zaturutse ku myanda, kandi iyo myanda iyo ikomeje kuba mu mara iragenda igatuma iya amibe ikura. Iyo amibe ikaba yakora kuri ya nyababyeyi twavuze, noneho bikaza kubyara icyo bita ibibyimba. Biriya bibyimba bimaze kuboneka, umuntu ashobora kugira ingaruka zikurikira. Umugore ashobora kubyara bigoranye cyangwa se ntabyare, bishobora gutuma aba ingumba, bishobora gutuma atwitira hanze y'inkondo y'umura. Ibyo ni impamvu zitandukanye zishobora gutuma umugore atagira kororoka
cyangwa se mu rugo ko turi mu kiganiro umutima w'urugo mu rugo hakabura amahoro kubera ko icyo umusaruro urugo rwari rumutezeho cyangwa se umuryango wari rumutezeho utabonetse twongereho ko no mu gihe cyo kubaka urugo wavuze ko aba bantu mu kwihagarika barababara baba bafite udusebe baba bafite uburyo bishimashima bigaragara ko no kuba yajya mu gikorwa cyo kubaka urugo nabyo bifata nk'aho ari ububabare kuri we ikibazo gikomeye kubera ko yumva wenda nko ku bantu bakuze yumva ari nk'icyuma bakoresha kuko yumva aribwa cyane ku buryo abizinuka kuko baje kugaragaza ko iyo akomeje kubabara cyane byafekita ubwonko bukibaza igikorwa kigiye kuba bugatekereza n'ububabare buhari ibijyanye n'ubushake bugashira santima sexuelle zikarangira kubera ko abona ko atari igikorwa cy'ibyishimo ahubwo kiba igikorwa cyo kubabara. Urakoze cyane ngira ngo abadukurikiye mushobora kuba mufite ibitekerezo mushaka kubaza muganga cyangwa se ibyo mushaka kumubwira murandika ijambo isango musiga akanya mwandika ibitekerezo byanyu mutwereze kuri nimero 078 34 71 034 ndasubiramo ni 078 34 71 034 hanyuma ibitekerezo byanyu bigere kuri muganga bigere no kubadukurikiye muri aka kanya ngira ngo rero mbahe ikaze muri iki kiganiro mwumvise uburyo izi ndwara zitoroshye ku bagabo ingaruka ni izihe. Urakoze cyane ku bagabo ingaruka ya mbere twavuze ko ibizaranga ko ayirwaye ari uko azabona mu myanya cyangwa se mu muyoboro w'inkari hari ikintu kimeze nk'ururenda cya mbere ubundi ku mutwe we cyangwa se ku mutwe w'igitsina usanga hari uduheri tuza akenshi ashobora kwishimagura mu mayashi akenshi ikindi nanone ashobora kumva aremerewe kuri testikiri ashobora kumva nanone aribwa nawe mu kiziba cy'inda yokera anacika umugongo kugira ngo umugongo wacitse ntiyikoreye nta bintu bivunanye yakoze ariko akumva umugongo wacitse ubwo rero ingaruka zizamubaho zikomeye nuko ikijyanye n'ubushake bwo kubaka urugo kizarangira ubundi agasigara yumva yabikora kubera inshingano ariko nta bushake ku giti cye abifitemo ikindi nuko n'igihe yabitekereje atabibasha acika intege icyo bita ejaculation precoce icyo gihe ntabwo azashobora kugira icyo akora kubera ko ntafite izo mbaraga kubera ko yagerageje gukora icyo gikorwa ariko ashoje usanga yabaye ibisebe ahantu hose kubera ko ibyo bisebe byaje ntabwo azongera kugira ubushake kuko azumva bumwizumvisha ko ari igikorwa kigoranye. Urakoze cyane ngira ngo abadukurikiye buri wese aribaza iby'indwara ya infection urinaire ariho twumvisemo uburyo ifite ibimenyetso bitandukanye ndetse n'ingaruka zikomeye ku buzima bwa muntu haba ku mudamu haba ku mugabo abari n'abategarugori rero ho bikaba karusho kubera ko igihe cyane cyo kubaka n'urugo kiba kitaragera ushobora kugera igihe cyo kubaka urugo ugasanga byaramaze kukwangiriza umubiri ku buryo ushobora guhura n'ingorane zo kutabyara ndetse no kuba watakaza nyababyeyi kuko ibyo bibyimba ndetse n'ibindi bishobora kwangiza nyababyeyi nayo ukayitakaza. Ni byiza rero ko buri wese atangira kwimenya akareba uburyo akwiriye kwitwara. Nagira ngo ngaruke kuri muganga David Jama. David ni muganga nawe agiye kudufasha gusobanukirwa ese iyi ndwara ni gute wayirinda. Twamaze kumva ibimenyetso byayo twamaze kumva uburyo ifata naho ugenda inyura ariko noneho kuyirinda nagira ngo ubyiteho cyane kugira ngo utarayirwara ntazayirware ayirinde umuryango we ayirinde umugore ayirinde abana ayirinde umugabo ayirinde buri wese wo mu muryango. Murakoze cyane. Nk'uko twabibonye infection urinaire yandurira mu mwanda icyo ni icyambere ariko mu mwanda cyane cyane ku gitsina gore kuko akenshi bavuga ko ari amabacteria aturuka hariya mu mara akamanuka igihe cyo kwituma akaba yagenda noneho akinjira mu mwenge w'inkari ku gitsina gore kubera ko uriya mwenge usa nkaho wagutsemo kandi ari mugufi birashoboka ko ugenda ukaba wakomeretsa uriya mwenge usohora inkari.
icyo gihe niho bita ngo ni cystite, nicyo gikorwa bavuze ko ari cystite. Nanone ishobora kurenga ikagenda ikajya gukomeretsa uruhago cyangwa se ikagenda igakomeretsa impyiko. Cyo gihe bavuga ko ari cystite yageze hari ahantu kandi noneho iba yamaze kuba ikintu gikomeye cyane. Naho ku bagabo ho rero, ku bagabo ho burya iriya infection urinaire yandurira mu mibonano mpuzabitsina idakingiye. Nuvuga ngo umugabo burya we ifatira mu muheha usohora inkari uwo bita iretere. Nuvuga ngo umugabo rero kugira ngo ayirinde nta kindi bisaba, icyambere kirusha ibindi biramusaba kwirinda imibonano mpuzabitsina idakingiye. Ikindi kuko iyo yakoze imibonano mpuzabitsina idakingiye turiya dukoko tubasha kugenda tukinjira muri uriya mwenge tukagenda tukangiza kiriya gice cyo hagati. Noneho igikurikiraho ni uko ziriya infection cyangwa se buriya bwandu bugenda bukangiza prostate. Noneho igihe cyo gutera akabariro bikanga, hakabaho kubyimba kwa prostate, ugasanga prostate noneho ntigikora ibikwiriye kuko akamaro ka prostate twabonye ko ari ukubika intanga. Iyo amaze kwangirika rero intanga ntabwo bikizikora neza. Niyo mpamvu umugabo muzima ushaka kwirinda kugira ngo atandura infection urinaire, icyambere ni ukwirinda imibonano mpuzabitsina idakingiye. Ku mugore nawe rero, ku gitsina gore arasabwa kugira isuku idasanzwe. Nuvuga ngo niba ashaka gukora isuku, icyambere ni gukora isuku ajyana inyuma ntabwo ajyana imbere. Ikindi gukoresha impapuro nziza nabyo biba byiza. Ikindi gutunganya imyenda y'imbere mu buryo bukwiriye kuko nayo ishobora kuba intandaro yo kuba yabika turiya dukoko. Gihe warwaye infection urinaire ikagumamo ku buryo n'ubutaha izagumamo niba utaha. Isuku rero ni ingenzi kurusha ibindi. Ikindi kurinda abana b'abakobwa cyane nabyo ni ingenzi niba umufite, kuko abana bato barayandura kandi kuko nabo bafite amara ashobora kuba yaba develop cyangwa se yaba intandaro yo kororokeramo turiya dukoko cyangwa ziriya bakteri. Noneho igihe cyo kwituma ziriya bakteri zikaba zasohoka zikegera meya urinaire, noneho zikororokeramo. Igihe cyo kuba wamukorera isuku nabyo ukayikora nabi bigatuma nanone nawe biba intandaro zo kugenda bigakomeretsa za iretere, za vesi na rene ziriya mpyiko, noneho bikamuberamo intandaro. Nuvuga ngo kugira ngo ugire ubuzima bwiza rero nta kindi ni ukwirinda ukagira isuku nziza. Ku mugabo akagerageza gukora imibonano mpuzabitsina ikingiye. No ku mugore ni kimwe, imibonano mpuzabitsina ikingiye. Byumvikane ko umugabo ashobora kuyanduza umugore n'umugore ashobora kuyanduza umugabo. Ndabona yaravuze ku mwana muto hari icyo ubushakashatsi bwaje kuvuga. Umwana muto bavuze ko umubyeyi we akwiriye kujya amugenzura cyane cyane umukobwa igihe atashye akareba niba atangiritse ku myanya ndangagitsina, yanamukarabya akareba niba nta bimenyetso bigaragaza ko arwaye infection urinaire nk'uko twaje kubivuga, kubera ko hari n'ibindi bimenyetso bitagaragara ariko umwana aba afite. Kugira umuriro kenshi, iseseme idashira, kuruka, kwihagarika buri kanya mu myambaro. Ubundi abana bafite nk'imyaka guhera kuri 4-5 kuzamura barangwa no guhora bihagarika ku buriri, ibyo bita kunyaraguri, kandi akaba yabikora ari umuntu ubona ko ari maso. Rimwe na rimwe abwira ati narose. Ibyo byose bigaragaza ko nta resistance afite, kubera ko iyo ngo akomeje kubikora igihe cyose bakamurika, niba yihagaritse wenda mu myenda cyangwa se yayangirije mugakomeza mukamwihorera, ubwonko buragenda buka affecté, akajya yumva ko ari byo bibaho, ari byo bizima, ari byo bikwiriye nijoro mu gitondo. Icyo gihe rero bisaba ngo umubyeyi amukurikirane neza, amubaze niba aribwa wenda mu kiziba cy'inda, ajya akora yumve niba nta n'umuriro uhari, niba umwana atazi kuvuga, niba hari umuriro hokera cyane
yihutire kwa muganga barebe ikibazo afite, nagira agaseseme yihutire kwa muganga, natangira kuruka yihutire kwa muganga, bamenye uyu mwana arwaye iki, bamukurikirane hakiri kare kugira ngo iyo infection itazamufata bakumuvura bikazabagora, kuko ni byiza kwivuza kuruta kwirinda kuruta kwivuza. Murakoze cyane. Umukunzi wacu yatwandikiye ubutumwa bugufi aravuga ngo reka Innocent udusomere. Umukunzi wacu aragira ati ngwe Isango mwiriwe, mwe murakoze ku bw'icyo kiganiro mutugejejeho, ngo nagira ngo mbabaze, aravuga kubaza abaganga bacu twatume hano, ngo narwaye iyo ndwara none imibonano mpuzabitsina narayizinutswe, nta bushake nkigira pe, sinzi ko nakora, murakoze. Nukuvuga arasaba inama z'abaganga kandi turi kumwe bose kugira inama cyane. Abashije ikibazo cyiza kandi cyumvikana. Nibyo twaje kuvuga ko iyo wamaze kuba umurwayi wa infection urinaire urazinukwa, kubera ko uburwayi bwawe butakwemerera kugira icyo ukora. Rero iyo wamaze kurwara iyo ndwara twavuze ko ikira, bisaba kujya kwa muganga bakareba kategori iyo ndwara igezeho, noneho hagatangwa inama ndetse n'imiti. Nizere ko umukunzi wacu ubwo ari buhamagare no kurengera ubuzima bakamugira inama. Ni 0788390839. Iyo ni nimero yo kurengera ubuzima, ari nawo ku nkunga ya rengera ubuzima tugezwaho ikiganiro Umutima w'Urugo. Bahaye ikaze. Reka turebe noneho kuri treatment. Ese iyi ndwara ikira bigenze gute? Urakomeza utwandikira ibitekerezo cyawe. Niba hari ikibazo wifuza kubaza muganga, none aha tukiri kumwe urandika message, wandika ijambo Isango, usiga kanya wandika igitekerezo cyawe utwerereze kuri 07887471 ndayisubiramo. Iyo ni nimero turi bukoreshe hano mu kiganiro, 07887471 hanyuma muganga agusubize. Ariko niba wifuza guhamagara kurengera ubuzima ni 0788390839 hanyuma uzabavugishe ari ku manywa. Reka twihutire kujya kuri treatment. Ese iyi ndwara iravurwa igakira? Nabonaga ariko Innocent afite icyo ashaka kubaza. Hari ikibazo nashaka kubaza mbere yuko tujya kureba uburyo iyo ndwara ivurwa igakira. Nagize ibibazo byinshi, twamwatweretse uburyo iyo ndwara ishobora kwandura mu buryo bwinshi butandukanye. Hari ukuba umuntu ashobora kuba afite imyenda akayimesa yagize akayibika mu nzu, kuba yagihura n'umuntu akamusuhuza ukumva ko yandura mu buryo bworoshye. Nagize impungenge, ese iyo nibura niki umuntu yakora kugira ngo ni ikihe gihe runaka wenda abaganga batangaho nk'inama, mwatangaho nk'inama kiba gisaba kugira ngo nibura umuntu igihe runaka buri mezi runaka cyangwa se buri cyumweru agomba kuba yakwipimisha kugira ngo arebe niba ataranduye iyo ndwara, noneho akore uburyo bwo kuba yayivuza. Urakoze cyane. Ku kigereranyo wenda kiriho wenda gitangwa nawe mesi, bavuga ko amezi 3 umurwayi cyangwa se umuntu wari wese ashobora kujya kwa muganga bagakora check up ya control general, bakareba niba nta kibazo afite. Ntabwo ari iyo ndwara ya infection urinaire yonyine ushobora kujya kwipimisha, ahubwo indwara zose ni byiza ko nyuma y'amezi 3 ujya kureba uko uhagaze ku mubiri wawe muri rusange. Ikindi mbere yuko nayo mezi 3 agera, igihe wamaze kubona ibimenyetso biranga ko urwaye infection urinaire nk'uko twabibonye, kuribwa mu kiziba cy'inda, kuba wajya kwihagarika ukumva urihagarika inkari zokera, kuba se watangira kujya ugira iseseme, kuba waba wumva ucika umugongo, bimwe mu bimenyetso bikurikira biranga umuntu urwaye infection urinaire. Igihe wamaze kwiyumvamo kimwe muri cyo, urasabwa guhita ujya kwa muganga ubishinzwe akagusuzuma, akareba koko se ko waba waramaze gufatwa n'ubwo bwandu bwa infection urinaire. None yamaze gusanga wararwaye, aguhereza imiti ukagenda ugakira. Muganga David, wenda ikindi ngira nakubaza ni ukuvuga mu gihe umaze kwandura indwara uzi ko uyifite, ni ukuvuga nta zindi ndwara ushobora kuba wakwandura biturutse ku ngaruka zo kuba ufite infection urinaire? Urakoze cyane. Nuwe ngo kwandura infection urinaire, umaze kuba ufite infection urinaire, kwandura izindi ndwara byakoroha cyane, kuko urumva iyo yageze haba hari udusebe tudasanzwe twakomerekeje ku
kuri ruriya rugingo ushobora kuba warwara impyiko, ushobora kurwara prostate, ushobora kubonana n'umuntu wanduye virusi itera sida ukandura mu buryo ako kanya cyane. Niyo ngo kiriya gice kiba cyamaze kwangirika, kiba cyakomeretse. Niyo mpamvu umuntu wamaze kwiyumvamo kimwe mu kimenyetso asabwa kwihutira kwa muganga. Ikindi muganga niwe ukumenyesha ko iyo ndwara ariyo by'ukuri koko. Wowe ubwawe ntabwo wakwifatira umwanzuro ngo uhite uvuga uti ndwaye infection urinaire, ahubwo muganga mwaganiriye ukamutekerereza uko urwaye, ikindi agakoresha ibikoresho byabugenewe agusuzuma, niwe uhamya koko urwaye iriya ndwara ya infection urinaire. Ikindi kandi umugore iyo amaze kubona yayirwaye, hari igihe abadamu batubaza bati se none ko abadamu ari twe dukunda kurwara biba byatewe n'iki? Urebye usanga atari uko abadamu ari bakunda kurwara, ahubwo nibo bakunda kwipimisha. Abantu iyo bapimisha ari benshi niko bagaragara ko bashobora kuba bafite ikibazo ari benshi. Abagabo rero kubera ko badakunda kwisuzumisha, niyo mpamvu usanga umubare wabo uri hasi. Bivuze ngo rero nta mugore warwara infection urinaire abana n'umugabo ngo umugabo areke kuyandura. Bisaba ngo niba uje kwivuza zana n'umugabo wawe mwivuze mwembi. Niba uri umugabo uje kwivuza infection urinaire cyangwa se wagize bimwe mu bimenyetso biranga infection urinaire, muze mwembi kugira ngo icyo kibazo kiranduke kiveho burundu mu rugo rwanyu, musigare mukize iyo ndwara. Murakoze cyane. Ngira ngo turacyafite ubutumwa bugufi dushobora gusoma abakunzi bacu bakomeje kohereza ubutumwa. Hari undi wagize ati ngo nanjye ubwo burwayi ndabufite, ngo ndashaka kubabaza aho nabyivuriza. Yakomeje agira ati ngo niba bikira murakoze, ashaka kumenya niba bikira naho yabyivuriza. Murakoze cyane. Naje kuvuga ko gukira birakira. Iyo wivuje infection urinaire mu by'ukuri ukayivuza neza irakira, dore ko bagutegeka kutazongera kugira isuku nke, cyangwa se bakareba icyateye ubwo burwayi bakakubuza kongera gutanga urwaho rwo kwinjira k'ubwo burwayi. Icyo ni kimwe. Ikindi yabashije ati se none iyi ndwara yabivurirwa hehe, cyangwa se umuntu yavanaho imiti yo kwivura? Cyambere ubanza kujya kwa muganga. Nakomeje kubivuga ndongera mbisubiremo. Ubanza kujya kwa muganga bakareba koko icyo kimenyetso wabonye niba ari ikiyo ndwara, kuko indwara zishobora kuba eshanu ariko zihuriye ku kimenyetso kimwe. Bisaba rero mujye kwa muganga barebe iyo ndwara. Kwa muganga umwegereye centre de santé cyangwa hospital cyangwa se muri privé. Ahantu hose yashobora akajya, bafite ibyuma bishobora gusuzuma ubwo burwayi, bamukorera rwose cyane cyane wenda abashinekologe bakareba icyo arwaye, bakamuha imiti cyangwa se bakamugira inama. Igihe cyose rero wenda ubushakashatsi bwagiye bugaragaza ko ibimera nabyo bishobora kukunganira kuri ubwo burwayi bujyanye wenda na infection urinaire. Tukiri aho wenda ubutumwa nuko ari bwinshi, nagira ngo muganga reka tubanze twumve ubutumwa bumwe, hanyuma noneho muganga ahita atubwira ibyo bimera bishobora kutwunganira. Ni ibihe bimera bishobora kunganira umuntu wakirinda infection urinaire, cyangwa se yaba nayifite ari kunywa imiti ya infection urinaire ariko bikamufasha kutongera kwandura? Abakunzi bacu bakomeze kutwohereza ubutumwa bari hirya no hino, tunabashimira. Bafite amatsiko yo kurushaho gusobanukirwa. Ubwo yagize ati ngo mwiriwe neza, ngo nitwa Titi, ngo mba Kimisagara, ngo iyo ndwara ngo nyirwaye inshuro ngo zirenga ngo 14, ngo ntago nayirwaye ngo nakoze sexe cyangwa se imibonano mpuzabitsina, ngo sinakurizamo kuba ntabyara. Ikibazo cye kirumvikana kandi yayirwaye inshuro nyinshi, avuga ati inshuro 14. Bigaragara ko kuyifuza kwe kwagiye kugira ingufu nkeya, cyangwa se kuyirinda, akaba yirwara kongera akayirwara. Ayivuza ariko ibyayiteye nabyo abyirinde. Urakoze cyane. Ashobora kutabyara. Igisubizo bisaba ngo agihabwe na muganga bamusuzume, arebye gravité cyangwa se aho uburwayi bwe bugeze, ni utanga decision. Naho ahangaha kuvuga ngo ntabwo uzabyara kubera ko wayirwaye, ntabwo byaba ari igisubizo nyakuri. Ahubwo byasaba ngo ajye kwa muganga arebe, ashaka umuganga umukurikirana, umuginekologe cyangwa undi wenda ubizobereye amubwira ati
uburwayi bwawe bugeze ku rwego rwo kutabyara cyangwa se uzabyara ariko ukoresha ibinini amugira inama. Hanyuma tujye ku bimera bishobora kunganira nk'uyu mwari aracyari mutoya ariko infection urinaire yaramwibasiye ni ukureba ese mama base ukoresha ese toilette ukoresha wisangira n'abandi simezite akenshi ushobora no kuba toilette ukoresha nta suku igirirwa ukabura no kuyisukura kubera ari ya benshi cyangwa wanayisukura ugakubitana n'umwanda abandi bayishyizemo ushobora se kuba utajya ufata imyenda yawe y'imbere ngo uyitere ipasi za microbe zirimo zipfe cyangwa se yanike ku zuba niba udashaka kwitera ipasi. Nagira ngo wenda muganga nadufashe Jama David gusobanukirwa ku bimera bishobora kumufasha no kuba iyi ndwara yayikuraho burundu cyangwa yayirinda nyuma yuko n'ubundi azajya kureba muganga akaba ari we umusuzuma akamukorera examen general ariko noneho unatubwira uti umuntu ashobora kwifashisha ibimera ibi nibi akabinywa mu cyayi cyangwa se akabinywa nk'amazi ni wowe watubwira. Murakoze cyane. Bimwe mu bimera umuntu ashobora gukoresha kugira ngo avure infection urinaire, umuntu ashobora gufata cyprès. Cyprès ni umuti ukomeye cyane kuri infection urinaire. Ufata amababi igipfunsi inshuro 5 hagati ya 5 n'3 ushyira mu isafuriya nziza wogeje neza kandi nayo ayo mababi uba ugomba kuba wayogeje neza cyane ukayateka muri litiro 5 bigatogotana. Urangije urayungurura ya mazi ukayungurura mu ibase nziza kandi ukoresheje akayunguruzo keza kanoze. Warangiza ukareka ya mazi akaba kazuyazi. Ushobora kwicaramo igihe kingana n'iminota 10 ukabikora iminsi 10. Iyo wicaye muri ya mazi ufata katampo cyangwa se agatambaro keza cyane ukajya ubasha kuba wakoza muri ya mazi n'ubundi ukazamura ukajya ugenda ukoza kuri cya kiziba kinda muri bavante hano hasi ugenda ukandakandaho bigera igihe iyo bikoze iminsi 10 kuva ku minsi 10 kugeza ku minsi 15 iriya infection iba imaze kuba nziza cyane. Ikindi cya kabiri imaze kuvaho cya gice cy'umubiri hamaze gutungana habaye hazima. Ikindi kintu ushobora gukoresha ushobora gufata kapusine uramutse uyifite amababi ya kapusine nabwo ugafata amashyi 5 ugateka muri litiro 5 z'amazi mu kiganza. Yego yombi se cyangwa ufata bya byatsi ukayora 1 2 3 4 5 ukashyira muri litiro 5 z'amazi ugatogosa n'ubundi ukabikora nk'uko babikora kuri cyprès. Ikindi ushobora gufata amababi y'inkeri n'imbuto z'inkeri ukabisekura ugafata uriya mutobe wabyo ukashyira muri litiro y'amazi yenda ugafata ibibabi amashyi 5 kuva kuri 5 kugeza kuri 7 ugasekura ugashyira muri litiro y'amazi ukayungurura neza amazi meza afite isuku ukayungurura neza ukanywa y'amazi. Biriya bintu biragenda bikagufasha bikomora hariyaho infection iba yarariye kandi bikabasha kuyirukana imbere muri ya myanya muri rwa rwungano rw'inkari bigasohoka kandi hakomora udusebe tuba turiyo tukagenda tugakira umuntu akaba muzima. Bikorwa hagati y'iminsi 10 n'iminsi 15. Urakoze cyane. Kandi wicaramo mu gihe kingana n'iminota 10 kugeza kuri 15. Aha ntekereza ko rero abadukurikiye babashe kugenda babyumva. Ibyo byiyongera no kwisuku bigeze kutubwira ugakontrola ibyo urya ugakontrola abo usuhuza uburyo ukaraba uvuye muri toilette ndetse n'ibindi ukarinda umuryango wawe nawe ukirinda. Reka dusome ubutumwa twihute. Mukunzi wacu ati mwiriwe baganga bacu ati mu byukuri iyo ndwara yarandembeje njya kwa muganga bakamutunini nka 3 ubu aho ngeze n'imibonano yarananiye muturangire mwe aho mukorera ati murakoze. Ni Angel Inyamirambo. Arakoze cyane Angel. Ngira ngo bakorera ku kinamba cya mbere hariya ku nyubako yo kwa Ganderari inyubako yegereye station Kobile hejuru yitubona icyapa cyarengera ubuzima ariko ushobora no kubahamagara kuri telefone 0788390839. Angel ntutinde kujya kwivuza ntutinde kugana ushobora no kujya kwa muganga ku muginekologe ugakoresha examen ukabazanira
na nyuma baguhaye n'imiti hanyuma noneho bakamenya uburyo bagufasha muri urwo rugendo rwo kugira ngo wivure ukire ukoresheje imiti ya muganga ariko ukoresheje n'inama za rengera ubuzima ndetse n'imiti rengera ubuzima ishobora kuguha y'ibiryo biri naturel bidashobora kukugiriraho ingaruka harimo n'ibyo bamaze kukubwira. Reka rero nkubwire Angel ngo ntutinde kandi ntiwihererane iyo ndwara kuko wumvise ko ari umwanzi w'ubuzima bw'imyororokere bw'umugore. Umukunzi wacu ati Sango mwiriwe, si ufite ibibyimba kuri nyababyeyi unatwite ati ndetse ni nyuma y'umura biri ni nyuma y'umura biterwa n'iki ati ko mwavuze ntawe ubisamiraho ati se byatuma ubyara neza ati si ufite ibibyimba bivuze ko ufite iyo infection ati murakoze. Ngira ngo reka muganga iki ngiki akigusubize hanyuma noneho dukomeze tubone nuko dusoma n'izindi message zagiye zisigara. Arakoze cyane. Ushobora kuba ufite ibyo bibyimba ariko udafite infection kuko wagira infection udafite n'ibyo bibyimba. Ubwo rero ikijyanye no kuba wasama ukabyara cyangwa se ugasamira hanze y'umura ukabyara byo ni gake gashoboka. Icyambere nuko iyo wabonye icyo kibazo cyabaye uba hafi y'umuganga ugukurikirana igihe n'igihe ukagenda niba wageze akakubwira ko ufite icyo kibazo musabirande umubwira ati nzajya nza ahangaha ryari kangahe mu kwezi kangahe mu gihembwe kugira ngo akurikirane icyo kibazo cyawe kuko ni ikibazo gikomeye isaba kugenda ukabana na muganga igihe cyose ugahora ufite navuga wenda telefone ye urumuhamagara ati ko hagize impinduka izi n'izi bigende bite muganga agukurikirana agenda kugira inama kuko icyo ni ikibazo utaguhererana ngo uryame kandi ufite ikibazo kimeze gutya. Urakoze cyane ngira ngo arasobanukiwe ubwo no kuvuga ngo ni ukuguma hand in hand cyangwa se hafi ya muganga kugira ngo akomeze gukurikirana kuko urumva ko ari ikibazo cyane ko dufite n'imiti itandukanye. Ibyo bimera ntabwo ari ibyo tuvuze byonyine ibimera bivura cyangwa se bifasha abantu bafite ikibazo cya infection urinaire n'abafite ibibazo by'ubushake bwe n'abafite ibibazo byamaze kuza bijyanye n'ingaruka za infection urinaire turabafasha ariko ntabwo ibimera byose twavugira ngo birangire gusa birahari niba tugana tuzabagira inama. Ariko umubyeyi utwite we akanahora hafi ya gynecologue nk'uko wari ubivuze kugira ngo abashe kumukurikiranira hafi ariko noneho imirire ye rengera ubuzima ikeneye kuyitaho kugira ngo n'ibyo bibyimba nibiba ngombwa abashe kugera aterime abashe kubyara umwana muzima hanyuma noneho bamufashe kugira ngo ibyo bibyimba bitangire gushonga cyangwa se kuba byavamo. Ngira ngo twabikozeho n'ikiganiro ariko tuzongera tunagikoreye. Abakunzi bacu bakomeje kutwohereza ubutumwa bari hirya no hino ikiganiro bagikunze kirabaryoheye cyane. Hari umukunzi wacu wagize ati ngo Isango mwiriwe ngo nge nagiye kwa muganga ngo bayinsangamo ngo kandi ngo bampaye ngo n'imiti ngo ariko ngo ndacyaribwa nka mbere ngo murakoze ngo ndakeneye inama zayo. Arakoze cyane. Aracyaribwa nka mbere ngo nta mpinduka arabona yahawe ntabwo yamufashije ariko ushobora no kugira ikimufasha ntabyumve cyangwa se ikabura ikacibwa intege nuko yifata. Ushobora kuba utabishyizemo ubushake ngo bwire isuku iyo miti ntigire ikikumara cyangwa se icyabiteye niba atagikuyeho agakomeza gukoresha imiti kandi agakoresha imiti akabonana n'umuntu ufite iyo ndwara ntabwo izakira arongera akayirwara. Bisaba rero kugira ngo akoreshe imiti kandi barize n'inama za muganga. Ikindi burya iyo urwaye nubwo waba ukoresha imiti bisaba kwegera muganga kenshi akakugira inama akajya nagukurikirana. Hari igihe imiti kugwa nabi hari igihe se wenda itagera kuri object ku ntego neza ariko uko murushaho kuganira umubwira imibereho y'ubuzima bwawe arushaho kumenya ibyo akosora akamenya kumenya ibyo yongeramo akarushaho kumenya ibyo agabanya kuko twabonye ko iyi ndwara n'ubundi ifata ku bice ifata mu buryo butatu. Muganga basabwa kubikurikirana byose akareba intera igezeho. Reka nongere mbabwire nimero yo kuri rengera ubuzima kugira ngo mugishe inama. Nyamuneka ntunasinzire uzi neza ko ufite icyo kibazo cyangwa se hari umuvandimwe wawe cyangwa umwana wawe cyangwa umugore wawe cyangwa umugabo wawe ugifite. Ni 0788 39 08 39 hanyuma ugahamagara kuri rengera ubuzima
ubuzima mu gitondo bakakugira inama bakagufasha 0788 0839 niyo nimero yo kuri rengera ubuzima. Rengera ubuzima bwawe hakiri kare ejo butazameneka. Reka ndabona Innocent afite ubutumwa bugufi. Hari ubundi butumwa mukunzi wacu yaratwandikiye yagize ati ngo Isango mwiriwe ngo nabazaga infection urinaire nibyo bavuga ngo umwanda wo mu nkari. Sinzi mwamusobanurira kugira ngo twabisobanuye ariko igisubizo ni yego bishobora kuba icyo ni ikimenyetso kimwe mu bimenyetso bigaragaza infection urinaire. Kuba afite umwanda mu nkari, inkari zikaba wenda zifite ibara runaka, icyo ni ikimenyetso kimwe ariko ntabwo ariyo infection urinaire. Reka rero ngira ngo tugane ku musozo w'ikiganiro. Murabona ko ikiganiro kiracyakeneye ko mubaza byinshi, ubutumwa bugufi ni bwinshi nta nubwo twabashije kuburangiza bwose, ariko noneho mbabwire ntiye mushobora kubaza muganga. Umukunzi ati bifitanye isano iki no kunuka kw'abadamu bamwe mu myanya ndangagitsina. Umuntu ufite iyi ndwara ashobora kunuka, ariko nanone hari ushobora gukuramo inda nabi nawe akanuka. Hari n'umuntu ushobora kurwara uburwayi bwo kunuka n'inkari zinuka kubera kutanywa amazi. Ibimenyetso byabyo ni byinshi bigera mu bimenyetso nka 30. Ibyo nabyo birimo. Undi mukunzi ati Sanga ubwo si yo ndwara itandukaniye he na trichomonase? Trichomonase nayo ni imwe mu bwoko bw'ama infection urinaire. Ama infection urinaire ni menshi agira amoko atandukanye. Reka rero dusoreze ahangaha. Nagira ngo mbahe nimero ya muganga, ibisigaye muramubaza hanyuma murengera ubuzima bwanyu, murengera ubw'imiryango yanyu. Umudamu wawe yarwaye ni wowe uburwaye kuko ubuzima bwe nibwo bwawe, iterambere rye niryo ryawe, gupfa kwe niko gupfa kwawe. Hanyuma umugabo wawe yarwaye ni wowe uburwaye kuko umubiri we n'uwawe nawe urawugenga. Niyo amerewe neza nawe umererwa neza. Ngurwo urugo twebwe twifuza, urugo rufite ubuzima buzira umuze. Ibyo bikajya no ku bana bacu. Abana bacu iyo batamerewe neza natwe nitwebwe tuba tutamerewe neza. Zirikana ubuzima bwanyu, rengera ubuzima bwanyu. Ni kubufatanye rero na rengera ubuzima twagezwagaho ikiganiro umutima w'urugo kuri Isango Star. Urashaka kugabanya ubunini ukoresheje uburyo bwiza butagira ingaruka? Urashaka se kubaho utagira indwara zikwataka iteka ugahorana ubuzima buzira umuze? Wari uzi se ko hari ibimera Imana yashyize ku isi ngo byunganire mu kukuvura indwara waba ufite? Sobanukirwa ibijyanye n'imirire myiza, massage na reflexology, maze n'izo waba urwaye urebe ngo zirahunga ziruka. Gana ikigo rengera ubuzima wivurisha ibimera. Ni ku Kinamba cya mbere uturutse Nyabugogo mu nyubako yo kwa Ganderari iruhande rwa station Kobile. Ukaba ushobora guhamagara kuri rengera ubuzima ubagisha inama ukuri nimero ngiye kukubwira 0788 3839 Magara araseseka ntayorwa kandi kwirinda biruta kwivuza.